Ejo hawe hazaba heza cyane, cyangwa se hashobora kuba heza cyane kuruta uyu munsi ukuntu umeze, nuramuka ukomeje ukagerageza. Abenshi mumuzi nka Dr Nsabi, ariko uyu mugabo mubona uyu nguyu, uyu musore nako sinavuga ko ntarashaka, yanyuze mu buzima bukakaye cyane, nubwo ageze ku rwego wavuga ko ari rwiza cyane, kuko ni umunyempano. Muramuzi akina mu mafilime agiye atandukanye, nk'ubu ari gukina muri Big Mind, muri filimi yitwa The Devil ya Killaman. Uyu musore afite impano idasanzwe, ariko kumenya ngo ese kugira ngo impano ye igere aha ngaha, ibashe kuba yagaragara twe tuyibone, yaciye hehe, yanyuze mu biki, yabayeho ute mbere, yari muntu ki? Ngenda aha ngaha rero ngira ngo nkuhe amakuru yizewe mpagazeho neza y'ubuzima bwa Nsabi, ariwe muzi nka Dr Nsabi. Uyu mugabo Dr Nsabi mubona uku nguku aturuka mu karere ka Musanze. Akarere ka Musanze, mbere yo kugira ngo tubashe kumubona, yarabanje arihiringa, akazakina amafilimi ku ishuri. Mu ishuri ni kumwe ku kigo haba habaye ibirori bagakina amafilimi. Yewe, arihiringa, aza kumenyana n'umuntu bita Danizo. Danizo nawe muramubona, Danizo Comedy, nawe burya ni umunyamusanze. Bakaza bajya gukinana aho bita mu Ruhengeri, niho bakiniraga. Ubwo Nsabi baraguma barihiringa, barihiringa, arakora, ewana arakora biranga neza neza. Nsabi, amakuru ye ngewe nafashe, twaraganira, arambwira ati: "Jyewe ubwanjye uko mbona, ati nakoze imyaka 6 nta kintu na kimwe ndabona, ndaho ngaho kuba ngeze aha ngaha." Cyangwa mu mwaka wa gatandatu yatangiye kwiga mu wa mbere segonderi, akora bino bintu nyine byo gukina amafilimi, arazamuka indwa arangiza mu wa gatandatu atarazamuka. Cyakora yararangije, niho yaje kumenya na Killaman. Killaman niwe yamuzamuye, none ubu tuvugana uyu Nsabi turi kubona ari ku rwego rushimishije. Ariko nawe ubwo aratekereza akavuga ati: "Ahantu navuye," kuko yarabanje ava kwa ba Danizo, ajya gukina mu Irebero TV, aho biranga nyine amafaranga ataraboneka menshi ahagije. Ariko aho amenyaniye na Killaman niho yahise abasha kuba yamenyekana, ubu ni icyamamare, turamuzi. Rero nagira ngo mbabwire ngo burya abasitari benshi mubona muri kino gihugu cyacu cy'u Rwanda bari gukora cyane, bagiye baturuka mu byaro, n'abandi benshi cyane. Njyewe rero ndahangaha kugira ngo njye nguha amakuru, nkumenyeshe n'ibindi byinshi cyane utari uzi. Nk'ubu nka Nsabi, ntabwo wari uzi ngo ubuzima bwese bumeze bute, bwahereye he, iwabo ni mu cyaro, ni mu bakene badafite amafaranga. Ariko ubu tuvugana Nsabi amafaranga afite ni menshi cyane, kuko muramubona nawe ni umusitari, araryoshye. Rero wa muntu wowe ushaka kuzaza umenya amakuru, ibiganiro, ibiki byose, kora subscribe utazacikana n'ibintu byiza. Gusa gerageza mubwire ngo rero ubu ngubu umusitari wese muzamushaka ko mukoraho ikiganiro, mujye muri comment mwandikeho uti: "Turashaka umusitari uyu n'uyu nguyu," uba ariwe uzadukoreraho ikiganiro cyiwe, twumve nawe ubuzima bwiwe aho buherereye. Cawu cawu, ndabakunda cyane mwe, mukomeze mukore subscribe kugira ngo mutazamucikanwa n'ibintu byiza. Cawu cawu, turabemera cyane.